Abaturage mu dugudu wa Ruganda kagari ka Musave murenge wa Bumbogo ni mu karere ka Gasabo bakomeje ubukangurambaga mu gushishikariza abahatuye kujya muri gahunda ya ejo heza ni igikorwa bakoze bifashe indangururamajwi urugendo bakoze bazenguruka mu duce duhuriramo abantu benshi mu dugudu wa Rugando ndetse no gusobanurirwa neza gahunda ya ejo heza ku batari bakayisobanukiwe neza ni igikorwa bakoze kwa kabiri tariki 23 z'ukwa 8 2022 bamwe mu baturage bitabiriye ubukangurambaga bavuga ko ubukangurambaga ari ingenzi kuko iyi gahunda ari imwe mu nzira yo guteza imbere umuturage no kumufasha kugera ku mbereho myiza ni ingingo bahurizaho n'umuyobozi w'akagari ka Musave ndetse n'umuyobozi w'umudugudu wa Rugando aho bashimangira ko ubukangurambaga ari igikorwa gitanga umusaruro akaba ariyo mpamvu babushyiramo imbaraga urakoze nitwa Musabye Imana Isabelle ntuye mu mudugudu wa Rugando murenge n'uwa Bumbogo iki gikorwa uko nakibonye nge nasanze buri muntu wese ahubwo atakabaye kuba ataragiye muri gahunda y'ejo heza bitewe nuko uramutse ugize icyo wizigamye ntago ejo wazamera nk'umuntu utarezigamye muri ejo heza ikindi naje gusanga iyo wendo ubaye ugize ikibazo cy'uko uhise upfa bwa bwizigame bwawe baragufasha no mu gupfa kwa kabafasha umuryango sanga rero buri muntu wese yakabare muri gahunda y'ejo heza kandi nasanze atari amafaranga maremare menshi umuntu atanga ahubwo uko wifite niko wizigama rero ndumva buri muntu wese yakizigamira kugira ngo n'umuryango w'ejo azaboneho awusiga urakoze cyane urakoze Yes, mushobora gutangira mutwibwira mukatubwira noneho impamvu y'igikorwa kuki mwakitabiriye. Amazina yanjye ni Nyiranshimiyimana Jeannette, abantuye mu mudugudu wa Rugando, Kagari ka Musave, Umurenge wa Bumbogo, Akarere ni Gasabo. Igikorwa cy'uyu munsi badukanguriye ubukangurambaga bwo kwizigamira igihe kirekire ejo heza kugira ngo igihe tuzaba tugeze mu zabukuru tutagifite imbaraga zo gukora bizatugirira umumaro urabona iki gikorwa cyatanze cyagize umumaro cyane rwose nkanjye ntabwo nari mbisobanukiwe neza ariko hari amasomo ahagije nakuyemo numvaga ko umuntu yashobora kwizigama ageze wenda nko mu myaka 30 cyangwa 40 ariko birashoboka ko n'umubyeyi yazigamira umwana we akaba wenda ari wo murage yazamuraga muri ejo heza ndagushimiye cyane murakoze cyane mbareka dutangire mutwibwira noneho mutubwire n'impamvu y'iki gikorwa ese mwacyakiriye mute nitwa Uwimbabazi Makire ndi umuturage wo mu mudugudu wa Rugando nkabashinzwe n'imibereho myiza muri uyu mudugudu wa Rugando iki gikorwa rero cya operasiyo nanjye birandeba mu birebana na ejo heza
ukuvuga ngo twagiteguye dushaka kugira ngo tubwirize cyangwa se tukangurire abaturage kwinjira muri ejo heza kugira ngo biteganyirize bateganyirize amasaziro yabo ikindi bateganyirize n'abana mu gihe nabo bazaba batakibasha gukora abana nabo bazabone ikibarengera haba mu mashuri haba mu buzima busanzwe bwo hanze kuko byamaze kugaragara yuko abasanzwe ari abakozi ba leta bagira ibigo bindi bibazigamira ariko abaturage rubanda rugufi ugasanga mu masaziro yaho bo babayeho nabi barashaka kujya muri VUP barashaka kuba leta ariyo igomba kubafasha kubirengera gusa ariko kubwo kwigishwa kwishyirira imigabane muri ejo heza bituma bagira indi myumvire bakumva ko nagera mu myaka 65-70 azaba afite ikimurengera niyo mpamvu twashyizeho ubu bukangurambaga rero kugira ngo abo baturage bose bibonemo kuva ku mwana mutoya kugera ku muntu mukuru babashe kuzagira imibereho myiza urabona iki gikorwa gitanga umusaruro iki gikorwa kiri gutanga umusaruro kuko abenshi bumvaga ko kireba abakozi ba leta ariko kugeza uyu munsi duhereye ku bayobozi b'umudugudu wacu abayobozi ubwabo bafashije twafashe iya mbere tujyamo turiyanzuza turiyandikisha muri ejo heza dutanga imigabane n'abaturage mu masi uhereye ku rwego rw'isibo umuyobozi w'isibo akigisha abaturage ku buryo usanga muri buri sibo nibura harimo 6-10 bamaze kugera muri ejo heza none hano mukunda gutegura ibikorwa by'ubukangurambaga mukora n'urugendo iki gikorwa cyabajemo gute bo iki gikorwa kugira ngo kituzemo twashatse kugira ngo abaturage bacu babe civilize baba abaturage bakangutse bumva yuko buri gikorwa cyose cya leta bagomba kugihanga ijisho kandi bakumva ko gifite ingaruka nziza kuri bo nkuko hagiye harwanywa za nyakatsi tukarwanya kugendesha ibirenge ibyo byose tukaba nta mvunja mbese nta bintu bibangamiye leta niyo mpamvu twifuza buri gihe yuko umudugudu wacu rero gahunda ya leta tugomba kuyishyira mu bikorwa kandi tukabinyuza mu rugendo kugira ngo dukangurire abaturage bacu kubyumva uryamye abyumve ndetse n'uri mu nzira byumve murakoze cyane ku kiganiro muduhaye murakoze cyane namwe amazina yanjye nitwa Ntazinda Kariste nkaba ndi umukuru w'umudugudu wa Rugando hano mu kagari ka Musave umurenge wa Bumbogo akarere ka Gasabo umujyi wa Kigali ngira ngo nkuko wenda bagiye bakurikira ibikorwa bigenda bibera hano mu mudugudu wa Rugando iki ni igikorwa kijyanye n'ubukangurambaga bwa ejo heza ariko mu rwego nyine rw'amarushanwa yateguwe n'umurenge wa Bumbogo mu gikorwa cy'isiko operasiyo nange birandeba cyari gikubiyemo amarushanwa ibikorwa byinshi bijyanye n'ubuzima bwa muntu aho rero harimo ingingo ya ejo heza ngira ngo twagiye dukora ibindi bikorwa bitandukanye by'ubukangurambaga harimo kurwanya covid iyo turayitsinda ndetse tuza kubona n'amanota ari hejuru ubwo twabaye ndetse aba kabiri muri uyu mujyi wa Kigali tuba ba mbere mu karere ka Gasabo mu kurwanya covid mu cyiswe operation one stop covid none rero hateguwe nyuma yaho hateguwe amarushanwa y'umurenge wa Bumbogo ubwo twatwaraga ibihembo umurenge wa Bumbogo ushyiraho igikorwa kijyanye cyangwa se amarushanwa yiswe operasiyo nange birandeba aho umudugudu uzaba uwa mbere uzabona ibihembo birimo ndetse na moto ndetse na mashini n'ibindi bitandukanye natwe rero nk'umudugudu turi muri ayo marushanwa aho twahise dutegura natwe igikorwa kijyanye n'ubukangurambaga bwa ejo heza kuko twabonaga nabwo bukenewe nk'uko twagiye dutegura n'ibindi birimo na mituweli cyangwa se ubukangurambaga bwa mituweli nibyo mutubwire irihe banga mukoresha ubu nako ibikorwa mutegura hano muri uyu mudugudu byitabirwa ugereranyije n'indi midugudu twagiye twitabira mu byo bateguraga hano muri Musave nirihe banga kugira ngo cyane sinzi niba twabyita ibanga ukugiye kubivuga ukabwira n'abandi kugira ngo nabo bajye babasha kugera ku rugero urakoze cyane navuga ko umbajije ikibazo cyiza cyane nta rindi banga nabanza guca umugani ngo ukubibye ni kusarura navuga rero ngo ibanga rya mbere ni ukubana n'abaturage neza ukabayobora neza ntubatwaze igitugu
ukabasha kubabwira gahunda yose leta gutumye ukabasha kwibabwira igihe ubabwiye wabatwaye neza nabo urabakangura icyo bagiyemo igikorwa nk'iki ngiki ukababona sinavuga ko bitegurwa nanjye cyangwa uvuga ko ufite ibanga ryiza ariko kuko ndi intore zirangaje imbere cyangwa se mudugudu wa Rugando ubasha kubana n'abantu kuyobora neza hanyuma ibikorwa nk'ibyo bije rwose urababwira bakumva. Ese impamvu mwateguye ubukangurambaga ntabwo byagendaga neza? Urakoze cyane. Ntabwo navuga ko bitagendaga neza. Ndavuga ngo ni ubukangurambaga nyine, ni ugukangura, ni ukongera gukangura. Si ukuvuga ko abaturage b'umudugudu wa Rugando batari muri ejo heza, ariko ni ukongera gukaza gukaza cyangwa se guhozaho kongere tubibutse kuko abantu munsi ku munsi baravuka niko biyongera. Ibyo twakanguye ejo haba habonetse n'abandi, hari n'abandi baba bimukitse bavuye ahandi ku buryo bashobora kuba n'icyo gikorwa aho bari bataracyumvise neza. Noneho twebwe tukongera bwa bukangurambaga tugasubizaho n'igikorwa ngarukamwaka duhora dukora. Ese iyo mukoze nk'ubukangurambaga mubona hari icyo bitanga? Murakoze cyane. Ngira ngo abapasiteri burya baturusha ibanga, bajya bategura ibikorwa nk'ibi ngibi, nyuma yaho bakavuga ngo wakiriye umukiza ninde, wakiriye umukiza cyangwa se wemeye kubatizwa cyangwa guhinduka ninde. Ririya rero ni isomo njya nigira warumbaje ngo se hari icyo byongera. Iyo tumaze gukora igikorwa nk'iki ngiki habaho na gahunda yo kwizigama, tukavuga ngo abizigamye bushyashya cyangwa se abiyanditse muri ejo heza ni bandi. Icyo gihe hari abo duhita twakira ku kanya bakaba nka ba bandi bemeye kubatizwa bagahinduka, hari n'abavaho ngaho bacengewe n'ibyo noneho ubutaha bakabijyamo neza bakaza biteguye. Urumva nari nimo nibaza ese follow up yo kugira ngo mumenye ese campaign iki gikorwa ubukangurambaga mubona bitanga umusaruro, ni ukuvuga mwebwe iyo mugiye noneho nyuma mugasubira inyuma mukareba niba abantu bajya muri ejo heza bitabira mubona mu barugenda wiyongera? Murakoze cyane. Navuga ngo biriyongera cyane ahubwo kuruta uko byari biri uko abaturage bazi iyo gahunda. Iyo twanyujijemo aka kantu noneho ya mibare turongera tukazamuka, biryo umurenge wacu ukazamutseka ndetse n'akarere. Umwihariko w'uyu munsi mu bindi bikorwa byose mwigeze mutegura urabona ari uwuhe? Murakoze cyane. Umwihariko w'uyu munsi navuga ko ari umwihariko wihariye kuko twashyizemo igikorwa kijyanye na mituweli, aho twakoze nanone ubukangurambaga bwa mituweli nabwo bwarimo. Ubwo abaturage umunsi kuri uyu munsi biriwe bishyura amafaranga ngira ngo ageze ku 350,000 kuri uyu munsi. Navuga rero ngo iki gikorwa kirihariye, ni umwihariko kuko harimo n'indi gahunda kandi nayo isaba ko abaturage bagomba kuyitabira mu by'ukuri. Nubuhe butumwa wagenera abaturage bo mu mudugudu wa Rugando n'abandi baturage mu rwego rw'igihugu? Murakoze cyane. Uhereye ku bikorwa mukora bya ejo heza ndetse n'abayobozi bagenzi bawe burumvikana? Murakoze cyane. Nk'uko natangiye nkubwira nakubwiye ko ibi bikorwa byose dukora ni gahunda akarere cyangwa se umurenge wa washyizeho amarushanwa kugira ngo abayobozi baduhwiture twumve ko ari amarushanwa, noneho bya bintu tubikore twishimye dushyiremo imbaraga twumva hari bya bihembo. Ariko ubutumwa ntangaho ngaho nabanza kubutanga ku bayobozi bagenzi banjye. Navuga ngo igihembo cya mbere si uko njyewe natwara imodoka cyangwa se moto, si uko natwara mashini, ahubwo igihembo cya mbere ni uko wa muturage duturanye cyangwa se nyoboye yiyumva muri cya kintu, muri cya gikorwa. Icyo kikaba ari cyo gihembo cya mbere. Iyo abyumvise biruta kuba nafata moto ejo izasaza cyangwa se nahembwa amashini ejo izasaza. Navuga rero ngo nicyo nibwo butumwa mbanje gutanga ku bayobozi, bajye bumva ko igihembo cya mbere ari uko wa muturage umubwiye wa muhigo akawumva kandi mukawesa. Ubundi butumwa ntanga ndabutanga ku baturage, navuga ngo abaturage b'u Rwanda aho tugeze ntidukwiye n'ubukangurambaga. Twarigishijwe kwigisha yego ni uguhoraho cyangwa se no kwiga. Navuga ngo izi gahunda ziba ari gahunda za leta z'igihugu, uko abaturage bazumva bajye bazumva neza kandi bazijyemo, dore ko ari nabo zifitiye umumaro, ariko igihugu ni umubyeyi nyine gihora kitwigisha. Ngira ngo umuntu yizigame ejo muri ejo heza akagira amasaziro meza, ejo akirinda kuzanduranya n'abana, akirinda kujya atorwa muri ba baturage bahora bavuga ngo nanjye nimushyire muri VUP ageze mu zabukuru, akirinda kuba yaba igisambo kimwe kiziba abaturanyi bazishisha. Mvuga rero ko
biba ari ibintu byiza nkaba ntanze ubutumwa ko abaturage bagiye bakwiye kujya bumva izo gahunda za leta bakazijyamo dore ko aribo ziba zifitiye umumaro kazi. Ubundi umuntu utazi ejo heza wumvira ko ari iki? Umuntu utazi ejo ejo heza sorry ejo heza namubwira ko ejo heza n'ubwizigame bw'igihe kirekire n'ubwizigame mu yandi magambo nabigereranya na ke sosiyali abakozi ba leta bajyaga bizi bagiraga igihe cy'amasaziro n'ubarizigama bagira icyo bita ke sosiyali cyangwa se igihe kizabagoboka nyine cyangwa se ibyo bakoreye leta y'u Rwanda rero yaratekereje iravuga ngo wa muhinzi wa mworozi wa muturage wo hasi udafite akazi ka leta udakorera leta ese we ejo azagira amasaziro meza gute azagira imbigeranye na ke sosiyale ye yihageze mu zabukuru bashyiraho rero iyi gahunda yo kuvuga ngo umuturage yizigame ubwizigame bw'igihe kirekire mu gihe muri ya myaka 55 kuzamuka atangira guhembwa nk'aho wa mukozi wa leta yakoreraga leta yahembwaga ni gahunda nziza cyane hanyuma ndagira ngo mbere yuko dusoza ikiganiro yego ni kiye kindi kiri ku mutima wawe wumva utasoza utabwiye abaturage badukurikira murakoze cyane ikintu kindi ku mutima rero ntabwo kije uyu munsi ndashimira leta y'ubumwe ndashimira leta y'ubumwe leta y'u Rwanda leta y'u Rwanda irangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa Repubulika haraho yatuvanye mu byukuri utumva arareba utareba aragenda navuga rero ngo icyo nishimira cyangwa se nta saha ku isaha numva untunguye ngo niki nishimira igihugu cyanjye aho kigeze gikura abaturage aho bavuye naho bageze ni nayo mpamvu nsaba abaturage mbabwira ngo utazi yava ntamenya niyajya aho twavuye twe turahazi nk'abanyarwanda dukwiye rero kujya twumva izi gahunda za leta nyakubahwa perezida wa Repubulika uzirangaje imbere ntidugaheruke turi mu matora gusa tumuri inyuma tujye tumujya n'inyuma mu bikorwa nk'ibi ngibi bigira aho bikura abaturage dore ko natwe ari natwe dufite umumaro nk'abanyarwanda mu by'ukuri urakoze cyane Ntazinda Kariste murakoze namwe nitwa Jean Damour Byukusenge ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Musave Byukusenge ndagira ngo mutubwire ibya kino gikorwa uyu mudugudu wa Rugando wateguye ni iki mu bivugaho ese murabona bizatanga umusaruro murakoze cyane iki gikorwa mudugudu wa Rugando wateguye ni igikorwa cyiza bakise operation nanjye birandeba bivuze ko nta muturage n'umuhejwe ni gahunda rero y'ejo heza n'ubwizigame bw'igihe kirekire kuzigamira amasaziro iyi gahunda ni nziza cyane rero izagira umusaruro kuko ubutumwa bwatambutse mu rugendo twakoze bivuze ko ubutumwa bwageze ku bantu benshi ikindi turakomeza dutambutse ubutumwa aho turi hose n'abaturage twakanguriye nabo barakomeza babutambutse ikigaragara cyo bizatanga umusaruro yego hanyuma ndagira ngo mutubwire nk'umuyobozi w'akagari ka Musave ni uwuhe mwihariko w'uyu munsi w'igikorwa cy'uyu munsi murakoze cyane umwihariko w'iki gikorwa cy'uyu munsi nk'uko nabivuze cyahawe akabyiniro ka operasiyo nanjye birandeba ikindi hakozwe urugendo gukora urugendo muri mobilisation igikorwa kimwe nk'iki ngiki ntabwo ari ibintu bisanzwe impamvu hakozwe urugendo ni ukugira ngo ubutumwa bugere kuri bose yego bwagera kuri bose gute mukoze urugendo nk'uko mwabibonye hari ibirango byari byanditseho ubutumwa hari na sonomobile yagendaga itambutse ubutumwa bivuze ko bwageraga kure yego ushatse kubenda n'abababonaga nabo bashoboga kuvuga ati reka turebe ibyabaye utabumva ubwo butumwa hanyuma ndagira ngo mutubwire ni ubuhe butumwa mwumva mwaha
abaturage mu kagari ka Musave. Murakoze cyane. Ubutumwa twaha abaturage mu kagari ka Musave nuko tukabakangurira kwitabira gahunda y'ejo heza. Kuko ni gahunda y'ubwizigame bw'igihe kirekire, igihe umuntu azaba atagishoboye gukora akagira ikintu kimuramira. Ntiyicwe n'inzara, ntabura uburyo bwo kubaho. Icyo twabakangurira rero bose ni ukwitabira iyo gahunda, kuko ni gahunda ya Leta kandi ni gahunda nziza. Murakoze cyane. Tujya ku musozo w'ikiganiro gito tugiranye, hari ikintu kiri ku mutima mwumva tutasoza mutabwiye abantu badukurikiye? Icyo ikiri ku mutima ntasoza ntababwiye ni ukubakangurira kwitabira gahunda yose ya Leta, kuko Leta iba yatekereje ku muturage cyane cyane mu gihe cye kizaza mu buzima bwe buri imbere. Murakoze cyane. Murakoze cyane ku kiganiro muduhaye. Yego namwe. Come on, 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 come on